umva naragakoresheje nkajya ngenda nsunika numva karagerayo fresh uza ahantu nagakuye saho bakuye saho umva iryo ni ryo banga ryanjye Karo karame padi ingongwereke yego padi niko bite ni byiza akazi karakunaniye mbimenye kananira gutera yambwira niba akazi karakunaniye gusimbuza abakozi ni benshi kose padi kuzumurava ngira n'umuhate koko akazi kananira gute kandi niyemeje gukora hano mpaka mpfuye wiyemeje gukora hano mpaka upfuye reka inshingano zawe warazibagiwe reba ahantu ukuntu hasa ntabwo ugikora amasuku umva rero mubwire wa musore we ndabona utangiye guteshuka ku nshingano zawe dushaka undi mukozi byakunaniye akose ubwo padi ushaka kuvuga ko nanga akazi koko izina ry'Imana ntabwo nshobora kwanga akazi kagaburira mama Kiwembe ngiye kwisohokera nigiriye hanze arambwira ngo tujyane amwatereka reka ngiye kureba umujamo wanjye ntabwo twajyana nihatambwira ngo nanjye ngo nzamwigisha ukuntu ngo tugenda ngo n'utundi tuntu tuye dukoresha ngo natwo nzamutizeho nanga kubimubwira kutamubwese ko nabihari kandi wowe uzakorera umuntu ishyano nawe usuvubuka nayo nakubwira nge naramwihoreye ndamwatereka reka ngiye ahubwo ndigendeye dere barananumye ntaza gutinda mpita ntigendera ariko urumva nyine nawe ko ashaka kumenya ku kabanga kacu ko yumvane byishimo byacu bituruka bya buri munsi none ukaba ushaka kubimwereka uriya mama hari umururu yaduteza padiri reka reka uzabyihorere reba kuntu kangana ubu usanze ari agasugi tukabigakorera bikavamo ibibazo bigasaba ko tujya kwa muganga urumva padiri abimenye twamukira kandi koko biragaragara ko ari akana gusa kigize akakiri akana ahubwo se baranamunzaniye ngo tujye turarana bya rimwe na rimwe nyambyuka ngasanga kamfumbaze hari igihe muzumva ndi kugakubitira mu buriri urase kamfumbata nkandi ese kuba kagupfumbata bigutwaye je nta mukobwa nyine ujye ukareke kubera ari akana ukihorera mwana se ngende nyina ngo ndamushyira mu mabere ngo mwonse reka yongera kumpfumbata ngiye rwose muzumva ndimo mukubitira mu cyumba ubwo sorize ngo kumpfumbata gusara aha uriya si umwana n'umuntu mukuru kagira inkuru ibindi ajya